Waramutse. Niko wampaye amahoro? Eh, kuki ushaka kumbangamira? Ni ukubera iki? Gusa kuko ngiye dimbi nkubangamira, aka kanya tubonanye mise nkubangamira? Subiza ikibazo nkubajije, ureke kumbwira dimbi nyine. Kuki ushaka kumbangamira? Ni ukubera iki? Kurusi rwo narindirira, aka kanya turabonanye mpita nkubangamira? Umukobwa bita Makobwa ntabwo umuzi? Makobwa? Eh. Ndamuzi ndetse cyane. Eh, uramuzi ndetse cyane. Uriya mukobwa ni uwanjye. Nkwiyamye ku mukobwa wanjye, sibyo? Nkwiyamye ku mukobwa wanjye, ntuzongere na rimwe kongera kumuvugisha. Nimba yarakwiyamye akubwira yuko atagukunda, mureke, umuhereze amahoro. Reka nkubwire rero, nukuri kw'Imana, wa mugore we, fata igitabo usome, ukore ubushakashatsi, ushakashake uwo mukobwa. Ngewe nzi nta babyeyi agira. Uri nyina wabo? Oya. Uri nyirakuru? Oya. Uri Robert harya mwita na Robert musaza we? Oya. Igisubizo, wanyibeshyeho. Ko kuri dimbi niyo mpamvu uri kumubuza amahoro, kubera ko nta babyeyi afite. Ubu rero ibyo byari mu cyaro, ubu arabafite, ari hano. Wumvise? Ikindi, ntabwo nigeze nkwibeshyaho na rimwe. Ndakuzi ko ari wowe ngo dimbi wiriya mu cyaro wacururizagayo, none ukaba waraje n'ahangaha ushakisha umukobwa wanjye. Nibyo byagukuye mu cyaro? Wowe ucururiza mu cyaro, ukaba uje gucuruza inanga, urimo urabuza umwana wanjye amahoro. Ariko se Bakobwa ni umwana ku buryo? Ni umwana w'umukobwa ukirerebera, sibyo? Wimubuza amahoro. Nkubwiye ngo iki? Ndakubwiye ngo wimubuze amahoro, ugende utareba inyuma, uzongera kumutekereza. Wanyumvise? Aza gutesha umutwe gusa impu z'abantu. Dimbi. Amaye. Dimbi. Robe. Komera. Komera. Amakuru? Ni meza. Utese n'ahangaha ngo? Maze igihe kirekire ntari. Muri karitsiye yanjye se ntuyemo? Ewa, naje guhingira mu mujyi wa Kigali. Usigaye ukora inaha? Uri mu biki se kandi none? Uri ubucuruzi nanone? Bya bintu byanjye by'ubucuruzi, ntabwo njya mwibulira. Botike. Botike. Shaba mwana, ukunda amafaranga. Ariko Robe, wowe ntabwo ujya uboneka. Mushiki wawe twarahuye. Nshatse ko ngera mu gitondo, ngenda nijoro, nigera mu gitondo cya kare nkagaruka nijoro. Ndetse mubwire Robe, mushiki wawe yabaye mwiza. Mbega umujyi we, Mana nyagasani! Nimvuga ngo mwiza, wumve ngo mwiza. Naramubonye ndavuga nti sinzi. Nawe urashaka kumerera nk'abahungu njya mbona inaha. Dimbi. Yabaye mwiza se, yabaye mwiza ate? Ese ko yikundiye ba kavukire? Gira nyine uzazane inka ubwo tuzamuguhe. Nkomerekeje inka se, ndabiwe ko mwamuhaye abanyakigali namwe ngo inka. Abanyakigali bandese kandi. Uzashaka kuvuga ko ntabyo uzi? Ahubwo wowe nimbwiye numva undusha n'amakuru y'ibibera mu rugo. Dore ni igihugu cy'ibisatsi bishinze nk'amahwa y'ibiharara, kimwe bimeze gutya, ngo ndanga ari ngo ni badogisi, niba ari badogisi, niba ari Ntabwo uzareka gusetsa kabisa, na n'ubu ngubu uracyari wa wundi. Gusa uriya bakobwa mufata nka musaza we, uriya ni uwo mu rugo, urabyumva cyane rwose. Ariko Robi, uruzi ko uriya mugore babana, njyewe ubwanjye yanyihamagariye mu rugo, arantuka, aransomera, numva umusatsi unyorosetseho, umvaho neza burundu burundu. Umva mu kanya gato, nta n'iminota ingahe ishize ansomeye, urumva? Indese Mary? Ahubwo wowe biragaragara ko Araguhamagaye? Uba yaguhamagaye? Ubu ngiye tuvugana mvuye mu rugo, umugore arambwiye, arangurugutura, nyoberwa n'inzira yansubiza mu rugo. Ego, umugore uvuga we. Akubwira iki se? Umukobwa wacu, ugomba kumenya. Ngo ugomba kumumenya? Ntabwo ngomba kumuha amahoro, ngomba kumureka. Reka nkubwize ukuri, njyewe buriya kuva na kera pe nkunda mushiki wawe, nkunda mushiki wawe, kandi ubyumve, nkunda mushiki wawe. Izo nkundo zanyu rero nazo zijya zinyica. Ese ushaka kugira ngo ndabiwe kuva kera aza kuri botike, yaza kuza kuguhahira ukamuhana n'amafaranga, ugira ngo ntabwo nari mbizi buriya? Ibyo byose rero yarabyirengagije, yikundira za kavukire zina abakobwa. Ubwo nyine wihangane, wisume, ariko ubwo ibyo ndaza kuza kubimenya. Niba ari uko nguko bimeze, ndaza kuza kubimenya, ariko ibyo ni ibintu ntakekaga na gatoya rwose. Nkuko buriya Robe, ushatse wabimfashamo. Ibikize? Ukuri kw'Imana, nkunda mushiki wawe pe. Ese reba, ubwo uri sérieux, urimo urayanganiriza bya bindi byawe uko wari usanzwe wimereye no mu cyaro, bimeze bite? Ibintu nkubwira ni ukuri. Nkunda mushiki wawe kandi ubyumve, nkunda mushiki wawe pe. Uravugisha ukuri? Tambaye. Ubwo buriya Ukaba wavuze ibyo ngibyo byo kuba wenda waba umukunda, ibyo ntabwo nabihakana. Ukaba wumva wifuza iki se? Robe, buriya ushakiye nk'umwanya ngiye tukicara tugasangira agacupa tukabiganiraho neza, nakubwira ikintu wamfasha kandi nzi neza ko wamfasha. Nta nzoga. Nyine icyo wabanywa cyose. Ariko Robe, kandi Robe, kera wari umushuti wanjye, kera wari inshuti yanjye pe, uri umwe mu bantu mbona nkabona. Ndabizi, twabaye inshuti kuva kera, ariko rero buriya habaho ibintu mba nakwereka tuwe kubitindaho. Wenda tuza uzanshake, ntacyo duhure tuganire. Ariko gusa ikintu cyo nakubwira, njyewe nta muntu ushobora kuza gukinisha mushiki wanjye. Ndinde. Robe, nkubwize iki koko, ni izina ry'Imana. Ntabwo twakuranye hariya mu cyaro, ntiwabibonye? Ndabizi. Uriya mwana uzi ukuntu namureze, ntiwabibonye? Ndabizi. Ubuzima twaciyemo, ntiwabubonye? Nabwo ndabuzi. Aha, ubwo rero urumva ko ntashobora kwemera ko umuntu yajya kumufata ngo ajye kumukiniraho mu buryo bwose yishakiye. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nkubuza, sinirukana abakwe, nduzi ko ari n'abakwe, niba bita n'abakwe ntabwo sinanabizi, ariko ibyo ari byo byose ntacyo tuzaba tuganira. Robe, ngiye ngusezeranije ko nunkorera izo deal zigacamo, uriya mwana azarira ntakiriho, azarira ntakiriho. Izo ndere. Aho utabaye nzahaba. Izo ndere, urugero se ko bizi ko no mu nzu nagusanga nkakwicaramo ugize ikintu Ngiye umutwara. Kubisezeranije ibyo ngibyo gusa, kubisezeranije icyo kintu, ninshaka ngende Robe, kuko vuba. Ntacyo, mu rugo hazi se? Kandi mubwira ngo navuye, baranuka, baranuka, baranuka koko. Ntacyo, ubwo ngo nzabona uje kundeba nabi. Robe, sinzi ukuntu nagushimira, Imana yonyine. Sawa bébé. Ariko umuvandimwe, kuri mba mbona warananyanze, usigaye umeze nkaho wanyanze. Ntabwo ukinkunda nka mbere. Ariko se wowe unatekereza basi ngo unashobore gushyira ubwonko ku gihe neza, wongere umere nk'uko wari umeze? Buri munsi iyo nkubwiye ikintu ntabwo numva, nkubwira iki ngiki ugakora kiriya. Ubwo urumva nta mubano wakwangirika hagati yanjye nawe? Mbese ibyo ngibyo bigatuma unyanga kubera wenda kuba ntumva, cyangwa ari akandi kantu gatoya kubaye? Gusa ngiye ko ntakwanga, kandi nanjye hari ibyo njya nkusaba gukora ukabyanga cyangwa nk'umuntu. Nk'ibiki? Nanjye hari ibyo nkubaza ukanyihorera, ukanabimpisha, ndetse ntabwo ubizi. Ibyo ngibyo rero njye numva nta mpamvu n'imwe yagutera kutanyumva, kuko ababyeyi bakunsigiye ngo nkumenye, ugire inama, nkurere. Kuva kera kose baranyumvira, none ubu ngubu utangiye kutanyumva. Nyakunda kumva ni ukuri muvandi, ariko hari ibintu bimwe nawe utatuma ndeka. Ibiki se? Hari ibyo nzaza ndeka, ariko hari n'ibyo utatuma ndeka. Ese wowe uzambuza ibintu byose ubu nko kureka badogisi? Ngo nguki? Icyo ngicyo nicyo ngiye nkubwira buri gihe cyose, ni ntabwo ucyumva, ukabona nigunze cyangwa se nakwihoreye, nashaka kuvugana nawe ntunatekereze impamvu. Umva nkubwire, uriho uranyumva? Ndakumva, ariko ese ujye kuvuga. Makobwa, urimo uranyumva? Ndakumva. Mva nkubwire, ushatse guhera uyu munsi waba utangira gutekereza ku mubano wawe mushya na Dimbi, kuko uriya niwo mugabo ugomba kukurongora, niwo muntu ufite ubwenge, niwo muntu utekereza. Yaragukurikiye kuva iriya mu cyaro. Urabyibuka ko namukubuzaga, ariko naje gusanga ariwe muntu muzima. Ahubwo umwana amaze kugira imikorere, arakora, urabona ko afite ubwenge. Ubu kiriya kintazi cy'urusatsi Se wacecetse ukareka no gutuka umwana w'abandi mu rugo rw'abandi? Niba utamukunda bivuze yuko umutima wawe n'uwanjye se nabyo ni impanga, cyangwa bitekereza kimwe cyangwa bikunda kimwe? Ese kuki ubundi udashaka kumva ibyo umutima wanjye ushaka? Umutima wawe ibyo ushaka? Rero ibyo bya Dimbi ntabwo mbyumvisha. Reka nkubwize ukuri, umutima wawe ibyo ushaka ushobora gusanga ari ibintu bibi bishobora kugushora ahantu habi utazanibagirwa. Makobwa, ndagukunda. Makobwa, ndagukunda cyane n'umutima wanjye wose. Nta n'undi, sinzi ko ninagira n'umugore nzamukunda nk'uko ngukunda. Umuntu se wamukunda ntukunda ibyo akunda? Ntawe usigaye ngira ngo nawe. Hari igihe yaba ahitamo ibibi, hari igihe yaba akunda ibitazamukunda. Si badogisi umwangira kikankunda. Mana yanjye! Ubu ngaho ibaze nk'ibintu bya Dimbi ubuzanye hano. Reka nkubwire, n'iyo data na mama baba bari ahangaha bakanakumva, ntabwo bari kuku nuko banakwemerera n'icyo kintu unavuga. Noneho kuvuga icyo kizina ubundi Badoxi ni iki? Ugakunda n'abandi basa. Oya, reka mvuge Badoxi. Ubundi Badoxi, izina Badoxi bisobanuye iki? Ujye umanza unanatekereze. Ese nakunze izina ko nakunze umuntu? Ikintu nashaka aba yitwa ibyo ashaka, njyewe ndamukunda, ukomeza ibyo ni akazi ke. Chérie, niteguye kurwana intambara y'urukundo. Ndayiteguye rwose, ndayiteguye kuva na kera. Aho umwanzi wose aza rwose ntabwo twashwanye gusa. Rero ntabwo tugifite umwanzi umwe, none n'abanzi biyongereye. Umwanzi saa cyenda yambaje gusa. Ubundi se ni ndi nindera? Robert ambwiye ngo simuze ngo simukunde, nkundane na Ndayambaje, ntabwo iby'urukundo rwanjye nawe abishaka. Wowe se wamushubije iki? Chérie, rwose gusa urumva ntari bumusubize iki? Njye nabwiye ko bitashoboka, kumbwira ko mukunda. Ubwo nubwo ari musaza wanjye, ntabwo yamfatira umwanzuro w'uwo nkunda bisa mbere mu mutima. Njye reka nkubwire, ibyo bintu rero ntabwo njye bijya bintera ubwoba rwose, kuko iyo Imana yaguhaye ijya ikwima, ntabwo rwose bijya bintera ubwoba. Nanjye ibyo ndabyizera, Imana yaguhaye ntabwo ikwaka. Nuko rero dushyire hamwe nyine amasengesho abe yose. Reka ngende ndagukunda, bariya se ubundi bavuze iki? Ni wowe nzi, nta wundi. Ikintu cyo kumuseka umusatsi. Ufite shampoo se? Shampoo ni ihari si iyambere. Cyane hari bitugenda. Nca ibyo bintu bizirikana. Iki rwose nta n'ikibazo, nta n'icyo binteye. Umva muko, uzi ko nturutse hariya hirya nkubona nkabona amakuru se? Uranyibuka se ubura? Ntakwibuka se bwiye, ariko se ubu se kandi i Kigali nahe? Wowe ni Kigali hehe nake? Kigali se, Kigali kwaza ni ibibazo. Nanije kureba nyakubahwa, ahubwo araje wa mugore nawe. Ariko se guhora uza kumureba umushaka iki? Guhora uza kumutesha umutwe umushaka iki? Kumutesha umutwe? Kumutesha umutwe nyine. Reka nkubwire, uriya mugore ntabwo azacika, kuko ntabwo nzamuha agahenge. Uriya mugore namugiriye neza, ariko yarantemukiye. Wamukoreye iki? Namukoreye iki? Tumubanje buri munsi kitarangira. Namuhaye umuti, yaje ababaye, arantakira. Umuti maze kumuha umuti, arangiza nyuma amafaranga yanjye. Ubwo se ni gute wamvuga ngo njye nzamwohereza? Nkumva ibyo bintu ari byo se? Bwirekana n'iby'umuti, nta muti wamuhaye. Njye nta muti namuhaye. Kubera yuko uwo muti wamuhaye wari bukore mu myaka 5, n'imyaka 5 nayo ntukore. Uwo muti wari uwo muti ukore hashize igihe kingana iki? Nta muti wamuhaye. None se reka nkubaze kandi usubize. Ibyo yigiriye ni amahirwe. Ntukabone umuntu yigiriye amahirwe ngo uvuge ngo wenda ngo ni umuti wawe. None se reka nkubaze, muri iyo myaka 5 kubera iki ntacyo yari yarahindutse, ntacyo yari yaribwiye, ahubwo akakibwira nyuma y'uwo muti wanjye? Ukamubwiza ukuri, umuti wawe ntabwo ari wowe watumye byanga. Si ubundi reka nkubaze, ko numva wahindutse aka kanya, ubu aka kanya wibagiwe aho wavuye? Mubwije ukuri bwe, ntabwo ari uko muti wawe. Byagenze bite? Yigiriye amahirwe, abonye uwo muti wawe wanze, yishakira izindi nzira, arabyanga. Ni ukuri Imana, ntabwo ari uriya muti wawe. Mwembwira nimba hari cyangwa se inzu y'ubusa. Njye ntabwo mbizi, mvuye guhaha nyine, nturimo kubibona. Ntawe uhari. Umva rero, umubwire ngo arye n'iki, umubwire ngo arye n'iki. Ndajya, ariko ningaruka noneho nzaza nk'inkuba. Oya, njyewe ndagutumikiye. Kandi umva ikindi, umubwire ngo ano matike mpora nkoresha nzi Kigali, ano matike mpora nkoresha nzi Kigali do azayakuba inshuro 8, kandi uzabibona. Ibyo mwakora byose ubimumbwirire gusa.